ntago nduwa kureba bugufi guca nakurenda hareba urikumva neza ko kubutakira umwanda bizi kuri umuntu muko umva ariko kubwira tuganire neza winca mu ijambo namukubwira twite kababwiza kubirera n'ubu kigiye kurira none bazi bamutereye ariko ibintu muri bo ni inzozi ikirumbye twe turisaze wa mwenda mwizera zariye muneza bazaje rago ndago sharago twe gisi shase twe twabaye mu pe aho mushaje shadisi mutyetse kandi kunaye nabo baye shaje cyakoze umwanzi arakabura icuti ngawe n'ukuri ndi umuntu ukuntu nyine izikuntu numva ngiye kubivamo hopfukisha Chonzi cyo imana yo mwijuru izabikubaza kandi za izaguhana utaragenda ucumbagira kubera kundu wambe mukiye kireka nugenda ukandukesha ugenda ucumbagira ndago nzakurogesha ni imana yo nyine izakwihana ni guza ndabonye cyugera naho ubundi nta imana nta bwizamara kuko nta gayengenera ndagiye nyine maze kandi nta nubwo ngenda nari gutera ari gihe uzansa imbabazi ndabye shigenda ngiye nta gari ukisiraje ko Icyonzi cyo imana yo mwijuru izabikubaza kandi za izaguhana utaragenda ucumbagira kubera kundu wambe mukiye kireka nugenda ukandukesha ugenda ucumbagira ndago nzakurogesha ni imana yo nyine izakwihana ni guza ndabonye cyugera naho ubundi nta imana nta bwizamara kuko nta gayengenera ndagiye nyine maze kandi nta nubwo ngenda nari gutera ari gihe uzansa imbabazi ndabye shigenda ngiye nta gari ukisiraje ko Naruriya reguteye umusumari hejuru wakongera ukarukoresha yose ari ano rako afite umwanya nanone nabyo nabikora nta kibazo nese mashini ukatisha hano nago bino yabigira ngo bikunde birabyo kurugo ibi byo ku ruhande rande guye oya yahitika ikubita no kwisima nabwo yabifita ngo bikunde siko kuno uri kuhimbisha ino z'undi ntibibugukuraho ibisima zabo yateko ntabwo cyo kimwe n'imashini imashini yo yahajya hano agashira ariko isuka yo ndacisha hano ku ruhande gute ndabona ko nta kibazo ko mbona se rero uriwe mu masiko wenyine masare narihehe sirina amaze iminsi arwaye ntabyo bamenye ndetse nageze kumusanga asuherewe yicaye ku zuba ndamubaza arambwira ngo ni ibisanzwe ngira nyine ni ibisanzwe by'abakobwa nayo iyo mubaje ikintu agwaye ntabyo ambwira kitagwaye gusa nkawe wagenda ukamaza wenda yakubwira yanjye sinari nzi ko bigeze kuri ubwo bwoko kubujyana n'ubwo gukora amasuku amasuku yo ntabwo ajya yitaho cyane n'ubusanzwe ariko amaze iminsi ameze nabi yagiye kwa muganga se reka ndakundariye kumwe bari aha Yosefina ati kirere Yosefina ejo yaje hano kandi wari uri kumbwira ni ukuri ndagira ngo mfashe pe kugira ngo mfashe rwose ntabwo nisanze nkamusura cyane ariko ndabizi kuri inshuti ya papa ndabizi kuri inshuti ya papa mbabarimo iminota mike ntabwo ngutindira ubona tugenda ariko umbabarire unyumve kandi ndabizi ko ndari cyo biri butange nibyo wari usanze ngiye kugenda pe hari akagahunda nari ngiyemo ariko ntabwo ngutindira gusa ni ukuvuga ngo ntarajya ubura ntanuhera ibintu kuko ngo muri make ngiye mfite ubukwe urumva mfite ubukwe ya wakoze uvuze gutyo gusa ariko ntabwo papa abwishimiye ntabwo abwishimiye habe namba abe kuba yishimye kubera no kuko nta muntu utabwishimira cyane cyane nka famiye kubera icyo wongera wagombye kubwishimira kuko
ari nanjye mukobwa wowe yareze ukuntu amuruhije n'ibiki ariko impamvu atabwishimiye muri make no kuvuga n'umuhungu tugiye kubana tugiye gushakana niyo mpamvu atamwishimiye atabyishimiye kwa rero kandi impamvu atanabyishimiye nabyo ngo nukubera ibibazo imiryango ifitanye ariko urumva ibibazo imiryango ifitanye njye ndareba nkabona n'ahantu turi guhurira nabyo ku buryo byatuma ubukwe bwacu butaba ariko buriya ikintu nakubwira buriya ikintu bituma umubyeyi wakagombye nawe kwicara ukabitekereza impamvu papa wawe atashaka kubana n'uwo musore aragushaka arakubura Josephine arahindutse mabuja mabuja ahindutse gute afite ya misatsi kwi hano inyuma afite n'amahereni hano ku matwi reka Josephine yarasirimutse gusa ikintu atasirimutse ya magambo ye nubwo aracyavuga amekwa kundi muzi ni kwa kimeze yaje avuga ngo umunkuri kumunywa yirukanga muri sala gushaka akora ashaka asanga yo Miguel nawe ubundi umwaje wa muriye Weyaje mu Kigali se mu biki naye namuhamagaye ngo mushimire ku bintu mbanzaniye biya. Ibyo byaje bizanye ngo yaje yazanye n'umutanti naraho ngo agwaye. Yerekeje umuntu kwa muganga. Kwa muganga avuga ati ngo ntabwo yaza. Ngo ntagere kwa mawe n'uko ntamukunda. Umwana mwiza dis. Yarahageze gusa umunwa wa muri iyi umumereye nabi. Twamubwira ngo narare namigira amubwira ngo arare arabyanga ngo ntabwo ari uwo kubika igari. Ngo no kwibera mu byaro Akora iki se yamenye guhinga arahinga? Ngo acuruza ibigage. Reka. Tukakajya no guhinga ngo agasarura ngo akeza ngo umubwire ibyo ikigari ubu nta nubwana kumva. Buri aha haba hari impamvu kuko buri umuntu mukuru umubyeyi. Nyine impamvu niyo ngiye yo kuba hari ibibazo imiryango ifitanye. Ariko nanone iyo mpamvu ntabwo numva ko twebwe yatubangamira kuko njye numva ku ruhande rwanjye mba numva nta kibazo kuko umuhungu ndamukunda pe. Ndamukunda mba numva rwose twana abana n'ikibazo ahubwo ngiye muri make icyo nashakaga nagiraga byibuse ubyumvishe papa umubwire ko atari ukumwanga cyangwa se atari ukubonda nari kubona impamvu arimo kumbwira ariko umuhungu ndamukunda kandi rwose nahumure impungenge afite nta zizasha nta n'ikibazo gihari mbese ndagira nyine nk'inshuti iyo umuganirize umwumvishe ko yandeka akananshyigikira nkabasha gukora ubukwe numva nta kibazo mfitanye nawe. Hari ikindi buri umuntu mukuru nawe buriya okay kubera ni inshuti yanjye cyane aranyumva tujya dusangira kenshi dukorana tu business kumwe so wowe humura nta kibazo pe papa wawe ndaje mu telefone mu kanya duhurira ahantu dusangira agafanta ubundi ubundi mubwire ko agomba kukunda umva nubihura bigakunda sinzi ni ukuri ikintu nzagukorera pe uravugisha ukuri ni mwana yaciye ubwenge ni ukuri aciye ubwenge yarasirimutse yabaye inzobe ye yarambonye atangura kumbaza ngo ko nashaje ukunda gutya urabona narashaje reka reka reba muntu nkawe nyine uba wamuriye yambwiye ngo nashaje we ngo yarasirimutse yabaye neza cyane reka da Niyatari, Migeli se yagiye ko musanze ntawe uhari. Migeli naherutse asohokaho gato hanze sindanakana yagiye kugura kuri botike wenda. Kuko ntabwo yagiye yambaye neza cyane. Reka njye kubaza Marceline ikibazo afite. Mubaze kandi ngerageze nkore ntano. Ari kugira neza aho hantu ntuwacu kuzi n'uzo za. Ntabwo mpono na cyane mabuda ariko urabona ko n'ubundi mbizi. Ntabwo ari cyane. Ndagerageza. Se ahubwo nkubwo mu bukwe nta kiraka cyaba kirimo wenda niba haba harimo agafaranga nkareba ukuntu naza mu bukwe nagufasha njye surumva nk'ibyo ngibyo byose ntabwo ubu ngubu natinanjye kubitegura ndacyari kurwana no kugira ngo njye ko nabyo bishe umubyeyi ariko umva n'ababyemeye bikagenda neza ntabwo ikiraka byo cyabura rwose nta kibazo pe ubwo kuba harimo agafaranga nta bibi ndagenda nshaze papa wawe nuse kumbajije ikiraka hari ibintu byo gukora byanjye n'ibintu by'ubukwe umva ahantu hose ubundi hari akazi ndabikora reka kuba nagushakira abantu bakora ibintu runaka
nta kibazo pe yaba bateka yaba badekora ibyo ngibyo nta kibazo gaturike kujyamo cyane gusa nibikunda urumva none no kuba n'inshuti yawe amakuru yose uzabuzaje ubu yafite tuzavugana kandi n'ukuri urakoze no kumubaza ahubwo utaragenda se muri umuntu wawe ameza ati Umuntu ngana nawe yoga kumva uko ameze Ako mabuja ndakibazo ndakira nduhangayike ndakibazo Uya namamvu yuko uko rwaye umuntu yagwaye arajyama karuhura umubiri niba niyo mitu yinyoye kugyango ikuvure urajyama karuhuka Ariko ureke kujyama hanze niba ushaka izuba ubwo bivuze ngo uracyagwaye Nusi imisishi z'ibinini bagwaye na kintu byakumariye Marcelie Ndago ndabe marari ko ndikundi kubi Hari n'indi miti Hari n'ugundi muti yoze anzaniye ejo nago ndi kugura. Umuti yoze yakuzaniye? Uwo ni umuti umeze ute? Umuti w'ifumbi. Karara Marcelie. Urwaye umutwe, urwaye malariya, urwaye inzoka, urwaye ifumbi. None se uwo muti yakuzaniye ni uwa Kinyarwanda, ni umuti wo kwa muganga, ni umuti umeze ute? Gusa nyine iyo gahunda yawe ndayijyamo hari tugabona nayo ngiye mu kanya ariko ntabwo dutinda ariko papa wawe tugomba kurara tubona gahunda zawe koze cyane uko mu mwanya no kubima kuri buri gukora ikibazo kabisa usama ukore bira kongende ndago mbizi mfaga ku kandi ako mabuja nzakira ndabirenze nzakira Dano bana ringwaye cyane dano ko numvaga mfite akaga cyaka kugira ngo mbone izuba na ubu ndi ndago ngwa Oya Marcelie uragwaye kandi kugwararega ntaga ari cyaha Debe hari hanze ikintu hasa sanze zamari buri mu gukubura kandi abizi ko gukubura hanze wenda bitari byo gukora muri jaride ari byawe ako ni zamari kubikora kandi nawe ambiye kumaze imisi ugwaye none uburi kumbwira ngo ndumva ngo meze kugwara ntaga ari cyaha twese ntago turemye mu mabuye umuntu wese yagwara Nutari we wagwara n'undi muntu yagwara ni ibintu bisanzwe rero gusa iyo ugwaye urivuza kandi ubugwayi bumaranye iminsi
ntago numva ikintu wagiye kwa muganga bakaguha imiti ya malaria bakaguha imiti y'iki noneho nabyo byarangiza ntibigukize nzakira ndago birengeje nzakira nasa sindi kumwe imiti sawa ubwo deba n'imvura igiye kugwa ntazi buri kota hano genda uryame mu nzu cyangwa urebe ikindi ari kuva aho hantu umuntu yasanga uryamye aho hantu yavuga mu Inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago cy'ubuzima bwanjye Inyandiko ya gahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kidanago